Tuje bakunzi ba TV Umusingi aho muherereye hirya no hino ku isi. Turabakunda cyane mu biganiro dukora twereka ko mudushyigikiye. Tubasaba nanone n'uyu munsi ko mudushyigikira mu kiganiro tugiye gufatanya. Jye muvugana nitwa Gatera Stanley. Mbashimiye rero cyane. Hari ibintu bibiri numvise mu minsi yashize, nuko nari nabuze akanya ko tubiganiraho. Hari ijambo Perezida Kagame yavuze ubwo yari yahuje, ubwo yari mu nama ya komite ya FPR n'umunsi wo guhemba abanyamakuru ku bwisanzure bw'itangazamakuru. Byarabaye mu minsi yashize, ariko abantu babivuzeho ibintu bitandukanye. Kambaze mvuga wenda ku ijambo rya Perezida Kagame, aho yavuze ngo insenene iyo zishyize hamwe ngo ziraryana. Icyo mumbwire icyo yashatse kuvuga ubwo ngubwo. Munambwire ko nanone ngo nzubaka inzu, nyisakare, nyishyireho urugi, ndudanangire kugira ngo batazanyinjirana bagatwara utwanjye. Mwe mu isesengura mwakoze, yashatse kuvuga iki buriya? Ngo nzubaka inzu yanjye, nyisakare, nyishyireho urugi, ndudanangire kugira ngo batazanyinjirana bagatwara utwanjye. Mu by'ukuri igihe naravuze se nk'umwana wiga primaire, iriya jambo, yumvise ijambo rya perezida yavuze, yakuramo iki? Mudufashe wenda muze gukora amacomments, muduhe comments mwebwe ukuntu icyo mwumva yashatse kuvuga, wenda mutubwire, kuko abantu bagiye basesengura bitandukanye, buri umwe akavuga bye bitandukanye. Ariko jyewe natekereje nkuvuga se nk'umwana ugiye kurangiza primaire azakuramo ubuhe butumwa? Numva tuba dukeneye kumva inkuru za perezida agira abantu, urubyiruko arugira inama, aho ubu muzi ko hari ubukene bwinshi, hari ibura ry'akazi mu rubyiruko, ibibazo ni byinshi, inzara, ubukene, ariko akigisha ijambo ku buryo n'umwana uri hariya ugiye kurangiza kwiga yavuga ati: "Nanjye ngiye kwishakishiriza igishoro nkore business," aho kugira ngo buri umwe wese atekereze kuzaza atekereza kubona akazi muri leta. Amadeni, mwumvise ko amadeni amaze kugera kuri 76.2. Nabonaga ejo Christophe Kayumba abivuga muri Twitter, mu biganiro yari arimo agira n'abantu kuri Twitter. Ibyo byose ni ibibazo abantu baba bakeneye kumvaho ibiganiro, kumvaho inama uko byagenda. Ayo madeni ko amaze kuba menshi u Rwanda rufitiye igihugu. Ubwo muraza kumfasha nyine mukore share, mukore subscribe, kugira ngo abantu baduhe analyse zabo cyangwa se isesengura bakoze kuri iryo jambo rya Perezida wa Repubulika, kuko hari nk'iyo tuvuze gutya rero bamwe babifata nabi ngo ni ugukritika ibiki. Oya, ni uburenganzira bw'umunyamakuru, nibwo bwa bwisanzure tuvuga. Ariko ku kijyanye n'ubwisanzure bw'itangazamakuru, ntabwo umunsi nabonye Victoire Ingabire, nkabona Maître Bernard Ntaganda, nkabona Christophe Kayumba babatumira mu biganiro ku maradiyo no ku mateleviziyo, nzamenya ko ubwisanzure bwatangiye kuza. Kuko itangazamakuru ryo ryarapfuye, RGB yararyishe, niyo itegura ibyo bihembo, niyo ishaka abajyagezi, umuntu agahamagara umushuti we ngo kuko ari inshuti ye, n'undi n'undi, ngo bagatanga amafaranga akayabo, bagahereza abanyamakuru ngo yakoze inkuru, ngo yahize izindi. Yarazihize gute se? Kuza ukerekana inkuru gusa ngo ngiyi ngiyi niyo yahize, ngo mu nkuru twakiriye zingahe se? Zerekane abantu bayirebe koko, bavuga ati: "Wa munyamakuru yakoze inkuru koko." Ariko ibintu byo guhora mutekinika ngo kanaka yakoze inkuru nziza, ngo arara, wapi. Ibintu byo gutekinika nimushaka mubireke. RGB mumaze igihe kinini mukora ibyo bintu, abantu babinenga, ariko sinzi impamvu mutajya mwumva ibyo abantu bavuga ngo mugerageze byibuze mugire icyo muhinduraho. Guhamagara abantu mukabihera ibifaranga agahishyi ngo ni abajyageze, mwuka byarama. Cyokoze igihugu cyacu kirababaje pe, kirababaje ni ukuri. Niba umuntu yicara hariya akumva ko ari mu biro hari umuntu ukomeye cyane, agomba gukora ibyo yishakiye, simbizi. Itangazamakuru muraryishe. Nta igihugu kitagira opozisiyo ngo kivuge ngo ahangaha ibi birapfuye. Itangazamakuru ryigenga, gusa itangazamakuru rya leta ryanenga leta kandi nayo ari leta. Niyo mpamvu mwakabaye mushyigikira itangazamakuru ryigenga rigakora. Ubwisanzure muvuga buri hehe? Abanyamakuru barahunze, buzuye hirya no hino ku isi bahunga. Ubwo se ubwisanzure buri he? Ibyo Kagame yavugaga ngo uko mutakivuga ngo bwa budasa, bavuga iki se? Nta kintu bafite cyo kuvuga, ni ukubeshya gusa, gutekinika, baratekinika. Kandi turabivuga nuko abantu bagerageza kubyirengagiza. Ukibaza impamvu nk'ubu muri ADEPR harimo induru ziravuga, bari hafi kwicana, ariko nta rwego na rumwe ruhaguruka ruvuge ngo reka dukurikirane kiriya kibazo. Twarabyanditse mu binyamakuru byacu, twarabyanditse, twarabivuze. Kuki inzego mukomeza mukicara mukadamarara? Iyo ibitangazamakuru ryanditse ikibazo, mwakabaye muhaguruka vuba vuba mugakurikirana, mukamenya ngo ikibazo kirakemutse, mutagombye gutegereza ngo ibintu bibanze bisakuze, abantu bahuruze, bitabaze perezida ngo dutabare biki. Abantu barandika bavuga ibitagenda, bagahagarika ku kazi. Ubu ni ubwisanzure se? Icyo abantu bashaka ni uko ibintu bigenda neza, igihugu cyacu kigatera imbere nk'ibindi bihugu, tukagira ubwisanzure, abantu bagakora, abantu bakareka kwirukanka bahunga imisoro ngo bagiye muri Kongo, za Bukavu. Inkuru mwarazibonye, bavuga ko abacuruzi bagiye gukorera za Bukavu. Ukibaza abari hirya no hino mu bihugu bitandukanye bahunze iyo misoro kandi bakabaye bakora mu gihugu cyabo. Turashaka ko igihugu cyacu gitera imbere. Ntabwo ibi tubivuga tugambiriye indi migambi, oya, tugambiriye ko igihugu cyacu gitera imbere. Bwa bwisanzure rero muvuga, nimureke abantu bakore, mureke abantu bavuge, bakiritike ibitagenda, mubikosore, nibwo igihugu gitera imbere. Naho se nimukomeza uvuze mukamurwanya, mukamubeshyera, mukamugambanira, mukamutega ya mitego Bamporiki yavugaga, buri muntu azajya agera aho atinye, usanga buri muntu aracecetse, ibintu byose bibaye ntawe uvuga, ntawe ugira gute. Ubwo si icyo nicyo gihugu dushaka? Igihugu dushaka ni igihugu umuntu yumva ko ari mu gihugu cye, akishima, akisanzura, abakina imipira bagakina, abakora bagakora, amafaranga akaboneka. Ubu si ubu bushomeri bwuzuye mu gihugu? Urubyiruko murajya mubona ngo buri munsi barambuka babafatira za Uganda, hehe. Ni ukubera iki? Nuko nta kazi bafite. Ibyo ni byo dushaka, abantu bakora akazi bakabona amafaranga, bagatunga imiryango yabo, abakora bagakora, nibyo dushaka. Nimwumve ko tuvuga ibi ngibi ngo ni ukurwanya leta cyangwa ni ukugira gute. Turashaka ko ibintu bigenda neza. Mureke natwe itangazamakuru dukore, ariko mwe gukomeza kuzana ibintu byo gutekinika, mubeshya, mubeshya, mubeshya. Perezida Kagame ajya abivuga ngo usanga abantu bakorana ngo mu biro ariko basigana, umwe avuga iki ko utagikoze. Yarabivuze inshuro nyinshi, ariko ntabwo abantu bajya babyumva, sinzi impamvu. Ni byinshi rero tuzakomeza kugenda tuganiraho. Ni uko gusa nari narabuze akanya ko dukomeza kubagezaho ibiganiro nk'uko byari bisanzwe mbere, ariko umwanya wabonetse, tugiye kujya tubagezaho ibiganiro buri munsi. Ibikoresho bimaze kuboneka, kandi turizera ko muzakomeza kudushyigikira. Namwe abafite ibyo mushaka kutubwira mwatwandikira kuri email zirahari, mukatwandikira muri za comment ku kinyamakuru. Kandi ntimwibagirwe no ku kinyamakuru Umusingi, www.umusingi.org, naho inkuru ziba zihari. Tubashimira rero, turi kumwe mu minsi yose, vuga ngo bye bye.